Uri kumva nyine ni ibintu nahubukiye ariko uyu mubebe wa Ibintu byahoze biravugwa ko ushobora kuba warazanye umugore, uretse gato watikuye umubebi aba arayisamye, akana k'imyaka 3. Madibara. Nubwo nyine mubona nyiri igipeti mfite Bebi mwaba musanzwe muziranye, cyangwa se wenda ni bya bindi nyine byo kwiranja kw'abasore? So guys, bo ni wa musore wanyu nk'ibisanzwe bita Mr Richarding. Nkaba nasuye umuhungu wanjye bamwita Madibara, muzi ku izina rya Nsoro Empire. Oh, so okay, nanjye ubwo namubaha mukamwibwira. Yes, Madibara. Yeah, yes. Vipi vipi? Ah, vipi, ni sawa kabisa. Umeze neza, Madibara? Ndaho, ndashima kabisa. Uraryoshye kabisa. Imana ibiri, Imana iri kuzana ibiceri. Ndakora kabisa sha, usigaye wararyoshye sha. Uri kubona ko nanabyibushye. Ndabibona kabisa, n'abafana bawe rero Imana ibirimo. Bigaragara ko bari ko Ntabwo bari kubona itama. Bo okay, Madibara, twihutishije ibintu, hari ibintu byahoze biravugwa ko ushobora kuba warazanye umugore. Iyo nkuru ni mpamvu naramuzanye. Naramuzanye nubwo nyine mubona nyiri igipeti mfite umugore n'umwana mwana. Aha, Madibara rero, urugendo rwawe rwo kuzana umugore wabitangiye ute? Wabyumvishijemo ute kugira ngo uhite uvuga ati: "Njye Madibara ngiye kuva ku rwego rw'abasore njye kuzana umugore"? Ah, warayi uri kumva nyine ni ibintu nahubukiye ariko uyu mubebe warayi barayisamye. Madibara, uretse gato, watikuye umubebi aba arayisamye. Barayisamye bagazagara nyine, amuzana amushyira amagu sifata. Waramuzanye umushyira amago. Madibara, uwo mubebi mwaba musanzwe muziranye, cyangwa se wenda ni bya bindi nyine byo kwiranja kw'abasore nkatwe? Yatwaye none se wowe kumva wazana noneho umuntu mutari musanzwe muziranye gaceze? Mwari musanzwe muziranye. Twari dusanzwe tuziranye. Madibara, ubu tuvugana umugore wawe mwarabyaranye se? Nahoze numva ngo eh? Akana k'imyaka 3. Akana k'imyaka 3. Madibara, ako wenda sorry gato kuba wenda ntangushubije inyuma ho gakeya, ariko wenda natekereza nkavuga uti ko nzi ko wenda wari urangije kwiga vuba, wiyumvishije ute ukuntu uhita uzana umugore? Amafaranga wari umaze kuyabona, YouTube yaraguhembye cyangwa? YouTube nyine igenda izanamo uduceri duke duke. Mu duceri duke duke nyine umuntu agafatisha. Nkagenda nyine nkabona uburyo bwose nabona. Akabona ikimutunga. Ntabwo ari ibintu byo gupfa guhubukira nta biceri. Madibara, ni ikihe cyiza wabonye mu kuzana umugore, cyo kuzana umugore, cyangwa se icyiza wabonye cyo kutamuzana? Abatamufite wababwira iki? Abamufite wababwira iki? Wallahi si ufata. Ikintu nabwira nyine wenda abadafite abagore, ubwo bakeneye kubyuka ugasanga urapfumbaswe. Aba ari wane kubyuka ugasanga urapfumbaswe. Nicyo cyiza cyabyo cyo kuzana umugore wa kintu. Nicyo cyiza cyo kuzana umugore. N'umwana hanze igukubita amande. Hari amakuru nahoze numva, hari akantu nasomye wari wanditse, niba ari wowe wakanditse sinzi, niba wenda ari icyegera cyawe simbizi, ariko nabonye wari wakanditse uvuga, avuga ko ngo wowe n'umugore wawe asigaye agukubita. Koko aragukubita cyangwa ni amakuru y'abajama? Uri kumva wakubitwa n'umugore, waba uri umugabo se? Waba uri umugabo? Yewe, umudemu agukubise waba uri imbwa. Ubwo bivuze ngo abagabo bose bakubitwa n'abagore aba ari imbwa. Bafata nk'imbwa baraye. Bafata nk'imbwa umugabo ukubitwa n'umugore, mufata nk'imbwa baraye. Okay, ubu tuvugana umudamu wawe urangije kwiga vuba. Wenda njye n'igihe twari tumaranye ntabwo nari nzi aho wenda se waba waramukuye n'iki, cyangwa se wenda kavukire yiwe, nicyo nshatse kuvuga. Wenda nashobora kwibaza ati umugore wawe amukuye mu ntara, ni Semujyi, ni w'i Kigali? Umugore wawe aturuka hehe? Sha, umugore wanjye ni Semugi wa kintu. Umugore wawe ni Semugi? Eh, ni Semugi. Aha, Madibara kabisa, ewana, ariko ewana shura uraryoshye kabisa, umeze neza. Ntabwo uri kubona uburyo nabyibushye, itama n'itama. Amatama yaraje. Itama n'itama, si ufata. Noneho ku bafana bacu, reka nze mbereke Madibara yambaye neza kabisa. Ntabwo bafata, ntabwo babona ko bya ifungo ni ifungo, Imana ibirimo. Okay, Madibara, bya bintu ndabona Imana ibirimo kabisa. Yarabizanye wallahi. Usike kabisa, usike wambara neza. Imana ibirimo. Okay, Madibara, noneho urakunzwe kabisa, urakunzwe kuri YouTube, urakunzwe kabisa. Ni igiki wakwibwirira abafana bawe Igihe ikintu bari kugukurikirana? Ikintu nabwira abantu wenda bari kunkurikirana nyine ku mashusho media ni uko bakomeza bagashyiramo umuhate kabisa kugira ngo mbone igitunga umugore wallahi. Rero kumva nyine mbaye ntakoze nyine, nasize wenda video kuri YouTube, ntabwo nabona igitunga umugore. Ariko muri iyi minsi ntabwo wari uherutse gukora. Muri ino minsi wari utuntu nyine nyiri gutunganya. Uri kwita ku muryango muri make. Ni kuri famille kabisa, ntabwo bifata. Okay, Madibara, rero ubwo icyo nicyo wabwira abafana bawe cyangwa se abagukurikira. Bankurikira nyine bagakomeza noneho gukora icyo bita subscribe and views and comment kabisa, wallahi si ufata. Okay, urateganya gushyiraho ikindi kintu, wenda akazigo ryari, natwe ku bafana bawe bari burebe iyi videwo, wenda? Umuzigo ndi kuwutegura muri kiriya cyumweru gitaha kabisa. Nibwo ndi gutegura umuzigo. Okay kabisa, ngaho ntacyo, ubwo wasezera ku bafana bawe, nta kibazo. Kabisa. Imana ikomeze ibarinde, wallahi si ufata.